Ya twongeye kubasuhuza nshuti z'Imana, nshuti z'abantu bahora ku murongo wa Mr. Adjoinder TV. Mu makuru tugiye kubagezaho ni amakuru tugiye kugana ku butaka bwa Congo, ndetse ahangaha akaba ari mu burasirazuba bwa Congo, aho bukomeje kugenda bucika intege ndetse bunahohoterwa mu buryo butari bwiza cyane. Kuri izi saha rero ntawashidikanya ko umutwe wa M23 waba ugiye kwigarurira ubutaka bw'uburasirazuba bwa Congo, ariko mu burakari bwinshi cyane ndetse n'imvugo itari nziza cyane biri kugenda bigaragarira mu butaka ndetse no mu bwigenge kuri M, nuko perezida Tshisekedi Tshilombo atigeze abyishimira n'umunsi n'umwe. Usibye nawe harimo na Jean Pierre Bemba ukomeje kugenda yitwara nabi, agashaka kuzana ihohoterwa ritari ryiza cyane mu baturage basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Iyo tuvuga mu baturage basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, nubwo duhita twibanda ku Banyamurenge ndetse n'uyu mutwe wa M23 ukomeje kugenda uhohoterwa n'inyeshyamba zimwe na zimwe zitandukanye, ndetse urebye nka wazivandroidi tabara ndetse n'iyindi mitwe yitwaje intwaro, ariko ibi ngibi bikaba bitaremezwa cyangwa se bashyirwaho akadomo bitewe n'uko hari ibintu biba bikomeje kugenda biba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba. Basha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiye gukanda kuri ka kazugera nababwiye koko mari kubw'imbaraga zanyu nahari kubw'imbaraga zanjye. Kugeza kuri izi saha rero perezida Tshisekedi Tshilombo ageze hafi y'umujyi wa Goma, gusa abaturage ntibabyitwayemo neza ahubwo babashije kuba bamuha akato gakomeye cyane. Usibye no kuba yahabwa akato akubiswa amabuye n'abaturage, gusa akijijwe n'abamurindaga, ariko ibi ngibi nabyo bikaba byari bikomeje kugenda biba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba. Reka tugane muri za Minova, Kirehe ndetse na Karehe ndetse na Mibirizi. Ahangaha rero bikaba bikomeje kugenda biba akasamutwe, ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze bifite kuzafata izindi ngamba zikomeye cyane, ndetse bikaba bikomeje kuvugwa ko uyu mugabo perezida Tshisekedi Tshilombo ari gukeka ko ingabo za UPDF ziri kugenda zohereza intwaro zishyikirizwa M23 mu buryo bukomeye cyane. Tukaba tugiye kumva ijambo ry'uyu munyamakuru. Murakoze cyane. Dore ko abaturage 80% bifuje ko Goma yaburwa na M23 ndetse na Alliance Fleuve Congo, kubera umutekano muke uri muri Goma wakomeje kugenda uharanga inshuro nyinshi. Uko usesengura uko urugamba rumeze, uko ari kwitwara, bavuga ko M23 yanashyize igipolisi ndetse n'inzego za politike zayo ngo zihagaze neza. Urabona Goma kuko barayiyobora bakayishobora. Ikibazo cyiza cyane rwose umbajije kugezana n'izi saha, na washidikanya ko M23 yafata umujyi wa Goma ndetse ikawushya mu biganza. Muzi ko yabanje gufata umuhanda ujya mu mujyi wa Goma ukerekeza muri za Bukavu. Uwo muhanda wari wararagije kugotwa na M23, kandi ibyo ngibyo n'abandi babikora ni M23. Kandi wibuke ko M23 duce imaze gufata FARDC ko itaradufata na dukeya cyangwa se ibashe kuba yatwisubiza. Ibyo bintu ujye ubyemera? Yego, byarabaye. Nubwo baje kuturekura muri ya masezerano ya Rwanda na Nairobi, nyuma Tshisekedi akabatenguha ndetse M23 kongera kutwisubiza byazwi. Biriya byo ni ibyahoze biba kumva ko kugeza kuri iyi saha buri muturage wese yabashije kuba yageragezwa cyangwa se no mu buryo bwo kujijisha. Perezida Tshisekedi akoresha uburyo bwo kujijisha kugira ngo abashe kuba yakwisubiza turiya duce. No muri 2013 ndizera ko na M23 kugira ngo itsindwe habanje gukoresha ubwo buryo M igatorongera. 2013 rero M23 yaravuze ko
ibyo bayikoze muri 2013 ko atari ibyo 2024 na kane bagomba kuzarwana bagakoresha imbaraga zifatika kandi zizabyara umusaruro. Ibyo byose nta gitangaza kirimo kandi ndizera ko iyo F2023 yavuze iba yavuze zira n'intare zasarambwe wo kabyarawe rero ndizera ko ibyo pa Gisekedi yigira byose ni nko kugosorera mu rucaca kandi ndizera ko ko bizakunda. Hari amasezerano ari gukorwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ikigo gicira intwaro muri Afurika y'Epfo bivuga ko bagiye koherereza ibifaru bya rutura byo kurimbura undi mutwe wa M23. Wabashije kumenya amakuru yo muri M23 ko baba bitegura kuzanga n'ibyo bifaru cyangwa se ko bo bahagaze ese bo bariteguye? Niba washije kuvugana na Bwana Wiringoma nk'uko mwahoze mu bidutegurira. Urakoze cyane. Ubwo nagerageje kuba navugisha Majoro Wiringoma cyangwa se n'abamwungirije bose, nuko Majoro Wiringoma nabashije kuba namubura ndetse biza kuba ngombwa ko mwandikira mu butumwa, yaje kunsubiza, ambaze kunsubiza ambwira ko ngo kwitegura FRDC ari nko kwitegura urugamba rusanzwe, ntabwo ari ibintu bigoye, ntabwo ari ibintu birenze, ni ibintu bagomba gutegura kandi bikazabaho, ngo ntabwo ari ubwa mbere bagiye kubasha kuba bahangana no muri 2019 babashije kuba bagerageza gutera M23 bakayica n'aburubozo, ariko ntabwo byigeze bibagosukana by'amakuru. Bwana Mr. Joinda, mudusezeranye ko isaha n'isaha mugiye kujya muduha amakuru ari ku kibuga cy'imirwano ndetse muzajya mukora ibishoboka byose mukiporoteje ariko mukagera kuri tere. Tubijeje ko tuzatubabariza amakuru ya buri munsi hano kuri sayi bifite kuzafata izindi ngamba zitari nziza cyane. Ni mu gihe rero guhera tariki 9 uyu kwa gatanu 2024 na kane ibintu bikomeje kugenda biba agaterera nzamba, kandi ni mu gihe umutwe wa Alliance Fleuve du Congo ukomeje kugenda wamaganira kure ubutegetsi bwa perezida Tshisekedi. Wewe ukurikira ikiganiro ubashe kuba wacyumva gatanu kuri gatanu, mutwihangane kuba twari tumaze iminsi tudakora. Ni ikibazo cya tekanike ndetse kugezana n'izi saha ibintu bikomeje kugenda bivugwa ko amahanga yabashije kuba yakwivanga muri ibi bibazo bimwe na bimwe bitari byiza cyane biri kugenda bigaragarira kuri perezida Tshisekedi Tshilombo. None rero bwana ndakubwiza ukuri, reka tubashe kuba twakumva ijambo ry'uyu umunyamakuru. Murakoze cyane mwebwe mukurikire buri kimwe ku kindi step by step mukanya turaje tubagezeho ayandi makuru. Ariko mbere yo kugira ngo tubanze duhe ikaze uyu munyamakuru, nuko umutwe wa M23 ubashije kuba kwivugana abasirikare ba FARDC basaga mu 15 mu mujyi wa Goma. Umujyi wa Goma rero bikaba byaje kwambikana ndetse no mu mujyi wa Bukavu, aho iyi mihanda baje kuyigota perezida Tshisekedi akaba yavuze ko akeneye ubutabazi bwihuse cyane. Ngaho mureke tubanze tukurikire iki kiganiro.